avuga ngo geopolitique nyuma numvise ko nabakurikiraga avuga ngo reka yisobanure neza la geopolitique on connaît bien la geopolitique mais la geopolitique part de pair avec la politique interne du pays so donc bijyana ni nkinkubirane reka mbyite gutyo kubumva ikinyarwanda no donc bigenda ari byo ntagwa kwa muruko turimo ufite amaguru abiri uragomba kwambara inkweto ebyiri kwa kufite amaguru abiri abafite kuguru kumwe barambara rumwe of course ariko ufite amaguru abiri aragomba kwambara inkweto ebyiri donc la géopolitique et la politique vont de pair ntago bisigana so rero ariho wana nduvuye ati gakwereraho yavuze ngo mu Rwanda ruhetse géopolitique muri East Africa la niho navuga ati ntago tiserero ne ntago byaba ari byo kuberako avec la politique du pays avec la grandeur du pays avec son économie ibyo byose bigira uruhare no mukubaka cyo bita géopolitique uko ntagwambira ngo ubwo se Rwanda Kenya izajyana politiki ijyane ekonomi ijyane sa grandeur ijyane igisirikare ijyane iki Rwanda bigende Tanzania igende Rwanda ruzajya hehe uzare uzabanzure na za ranking icyo ni kimwe icya kabiri ni nka mu gisavuza ati ese niba Rwanda rutari ngo ngo ko yabye ko atabye kanyungwa byemere kagame ntigeze yemere ko ari muri Congo ahubwo yemeye ko yashaka gukikira iyo koze ariko iyo koze yasobanuye inshuro nyinshi ko iyo koze ari kubera ko abakongomani bari mu Rwanda bari muri Burundi bari Tanzania bari Uganda bari he bose bahejwe inyuma amateka amateka y'iki yitwa ivangura rivangurwa kuko ari abatutsi babita abanyarwanda byendi bitwa abatutsi kandi abatutsi bagasaba ko arabanye kandi mu Rwanda ntabwo tuwe n'abatutsi gusa ntirutuwe n'abahutu gusa ereza bako uyu munsi bo barabikemuye ya pas de hutu ya pas de tutsi suson de Rwanda niyo mpamvu muzareba ko uyu munsi barafite aho bageze nous devrions être jaloux de ça twagombye ko tugira iryo shari n'iryo shaka ryo kuva kwandi bageze kure natwe niyo mpamvu ubona umunsi bisimo yahagurutsaga agaruka atari umututsi niyo mpamvu nanga yahagurutsaga agaruka atari umututsi s'il vous plaît igikeneye uyu munsi si ukuryana igikeneye uyu munsi ni ukubaka Congo nouveau kubaka Congo idaheza umuntu ari wese kubaka Congo umuntu azagira amasaha 24 ku yandi iminsi irimwe ku yindi bagasora kimwe bakaryama kimwe byose bigafatwa kimwe niyo mpamvu nanga yahagurutse ariko n'undi wari wese ntabwo ari umututsi wahagurutse aha birasobanura iki urashaka kuvuga uti ngo kukise ngo ese ngo abatutsi bo mu Burundi abatutsi bo muri Uganda Tanzania Papa Kingdom ya Imana iguhe umugisha wabisobanuye neza ntabwo mu Burundi bakareka ndeke mu Burundi ndasinze njya kubyivangamo muri Uganda niba abana ariyo nta kibazo bafite kandi nzi ko bariyo bose bitwa babita abanyarwanda abanyarwanda bavuga ikinyarwanda bariyo nta kibazo bafite ahubwo nicyo kibazo nakabaye nkubaza wowe umugisha kuko abatutsi bari Uganda nta kibazo bafite abatutsi bari Tanzania baba ariyo simbizi niba bari ko nta kibazo bafite abatutsi moi je suis ici en France je suis tutsi ko nta kibazo mfite uyu gakwerera ko ari umututsi ari muri Amerika cyangwa ahandi ko nta kibazo afite kuki umututsi wo muri Congo afite ikibazo donc c'est la contradiction qui t'a fait toi même bon reka nsimbuka ku kandi uribaza rero ngo ingabo zo muri niho naringeze nti abantu ngo yaravuze ati François Sudamubajije ati twe ntituri muri Congo ariko niyo twakabaye tuba turiyo kuki mutibaza impamvu twaba turiyo kuki batakoze icyo kibazo kuki utabaza impamvu twaba turiyo AFP mubajije bamudamu aramusubiza ati no ahubwo kubuda mubaza ibibazo nabi kucyubaza kuki ahubwo kuki wowe ari wowe wagombye kubishyigira kuki udashyigira M23 ko ari abanyakongomani bavuge barimo na bamwe bavuge ikinyarwanda bamwe bahejejwe inyuma n'igihugu imyaka isaga 30 bari hanze icyo kibazo icyo ntago ugize avuga ati turiyo kuko yabivuga ngo turiyo communauté internationale ifite uburyo imubwira arega mwumibwe ko no ibi turiho dukora tuvuga aha ngaha turagishwa n'amaranga mutima benshi ariko tutaranze ku maranga mutima njyewe ndi impunzi naje mu Rwanda mfite imyaka 30 niba mfite imyaka 13 uyu munsi mfite imyaka ingahe 40 uribaza ko imyaka 27 iri impunzi igiye gushyira 28 ndi impunzi utekereza ko niba narabyariye mu mpunzi nta mfite umwana w'imyaka 15 16 utekereza ko undi uri hariya bizagenda bite ndetse dukurira mu buhunzi bizamara iki arera abasore amaze kubibona bati no harabavuye mu makambi y'impunzi hari n'abari kuva hano i Burayi bakajyayo hari n'abaguta akazi bakavuye muri Amerika bakamanukayo abo bose baragenda bishyize hamwe bishyiramo n'abandi bakongomani tous les compatriotes bishyira hamwe baravuga ati turwanye bino bintu by'amacakubiri kuko amacakubiri ntacyo amara mugende murebe muri Sena Amerika murebe muri madepute ba Amerika murasanga ni uruvange rw'abantu rw'amoko n'amatribi n'ibiki byose nujya muri Canada say the same ura mu depute wavugiye ejo bundi muri Canada muramuzi hano mu Burayi murabibonamo byose so ampe demo twicare Papa Kingdom yabivuze ntago abakongo u Rwanda niyo rwaba runariyo ntago tubize ariko iyo bo kubwabo bavuga ko batariyo impamvu bayitirirwa ko bariyo nukubera ko
nukubera ko mu munsi bahafatanisha wa mututsi wo muri Kongo bakamusanisha n'umututsi wo mu Rwanda nako bakamusanisha n'umunyarwanda ansoa reka mbibutse ikintu kimwe aho ngaho wabugiye baratse gatoramba za petit frère kandi urazi ko turubahana ndakubaha tutumvikana ntago bivuze ko tutakubahana harakantu gato mwibuke ko Juventus ijya gusenyuka 2013 wenda sinjya kubigarukaho ariko yasanyutse imaze gusanyuka habaye imice bibiri uri ya Bishop Runiga yari president vice president yari Beta Bisimwa uwari uyoboye ingabo yari uyu mugabo uri Lahe the Hague intaganda uwo mwungirije ari Makenga zo president w'ingabo ajyana na president wa parti politique nundi vice president ajyana na vice president naho n'umwungiriza w'ingabo chef d'opération w'ingabo barajyana uyu munsi wambwira bavuye mu Rwanda ngo nibangaye ku buryo ko Juventus yabaye constitué bituru bose baturutse muri Uganda ibyo nyo cyabaza kukibaza kuki bitarebwa Uganda bikanyigwa Rwanda buri munsi c'est ça le problème aho ntitubibona ubibona wese ukundi rero ça importe pe intambara ko byenda kose uyu munsi South Africa niko karoro niyo example ya kabiri cha kubabwira kukira amafoza agiye kuganira na Museveni reka mboje je me retire moi-même je ndifashe navuga nti ese uvuze ngo bagiye kuganira nabo ni uko wakubaza twese ese ko ejo ndi East African Regional Forces bagiye mu muri intervention muri Congo bakumvikana ku bintu ya bureau de voyage muri yo muri Kenya yo muri Nairobi n'izibijumburana n'izangura ibyo byose bimaze kuba kwingabo zose zageze kajya muri zino za East Africa zikajya muri Congo byagenze bite kisite yaraje arabato kati nakazi mwaje gukora yirangije bureau yirangije federute bari bafite arazirukana ati mwebwe muzahavanga mugende dusimbize Sadek iyo yo rero amaze kuzana Sadek igeze hari isanze mu byukuri mu byo imaze kumenya byari byo imaze kumenya agaciro ka Juventus igiko ibirwanya ni ibingibi federute ntago zikurikizwa n'umunyakoreye kanya please bakarwanira hafi interahamwe zakoze genocide mu Rwanda icyo ni ndi faiblesse ya Sadek yari imaze gukora icya gatatu bwana gakwera n'undi wese urunyuvanga nukwibaza uti ese koko tabombe kuko bivugaga buri munsi na nyerera akabivuga buri munsi yuko ikibazo ari politiki cyose cyahari akitari ki bagasobanura uburyo appartenance yanjye nka sarambwe navukiye hariya imipaka yansanze hari kubwa impamvu zingizi tabombe kakaba ari wa muntu nabanyerere na mugabo Mandela bose ko bari hariya ko ari bo bakemureye ibibazo bya RCD n'ibindi byose ko ari bo babikemuye uyu munsi kuki wera amafaza ubyi uzagenda ukureba noneho urebe uduhanga urebe abantu bicishwe iki uzabona amateka ibi byose nicyo ari amafaza agiye kureba pa possible burya se byari bimeze bitya nawe il s'est retrouvé kuba yagiye hari yare agomba kwinda akabaza nka Museveni amaze imyaka ingana 30 ku butegetsi isaga 30 azi mu byukuri la géopolitique wo mu gishuri usobanura arayizi neza aza karere aza uko bimeze intambara yavuye hariya yavuye hangaha yatewe n'ibingi agenda amenye ukuri none ikibazo kibe politique kireke kuba militaire icyo nicyo kintu kirugujyana nde niko nge mbitekereza aho jya nsoreza none ako nsansoreza none akantu kamwe kakubwira nti niba East Africa yarabiretse kuki Sadek itabikora icyakane kirakubaza giti ese koko uwo bita gisegete agenda wenyine ubwe akavuga ati njyewe je vais aider n'importe qui que soit ushobora guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda njyewe nzabikora abana ngo baretse gato sorry babura gato wenda uzitumbaza niba aca kugenda akavuga ati njyewe urabutegetsi nzabuhirika njyewe c'est moi le moi béton ndaguha iyo video njyewe ngomba kubuhirika si rimwe si kabiri si gatatu yabivuze icya noneho ndayishimiye akaza avuga ati ashinzwe urubyiruko ni ambasaderi w'urubyiruko muri New Africa araje aravuga ati yewe bari abantu urubyiruko tugomba kurumobiliza rugakuraho uriya muntu s'il vous plait icyo mushaka ni igiki kirenze icyo ngiye je m'arrête par là urakoze sarambwe ndakumva ngiye ngenda gufasha ikintu abantu bafite amarangamutima bakeneye kuvugwa mu mitwe ko ndumva wowe afite ikibazo mu mutima wawe cyo kibazo tekereza tekereza umuntu umbwiye ko utangira kumbwira gutya gushaka kugaga gakwere umva umva nk'uyu muntu ngufite ikibazo gakwere wamwumvisa n'ucuti yanjye koko gakwere sindagututse mbwiza nyene kuvuga kwere imagine kwere ubwo se ngutuke ukatanye gutekereza sinjya ngutuse gakwere mbabara rwose reka se ubwo ngumye anga mu gishanda namubwira ibindi bitari nyigiza ariko gakwere nako gariko mu gishanda gabanya niba mvuze niba ndwaye wowe waba wararembye kabisa urakoze cyane
Okay, twari dukeneye gukora kuganira mu buryo bwuba. None se ni mu mala kubwiye ngo ngiye ndarwaye, wambwira ngo ndamusuzugwe. Oya yakabaye akabambira ibintu bizima umugisha rwose CTP niburi numugabo ubugabo ntago ari bubamo kanwa ubugabo ba mu bitekerezo buba mu mutwe ntago ijambo ruturutse mutwe risobanura uwuriwe niyo mpamvu njye mbwira abantu umuntu tuzamumenyera kubyo avuga kuko twese ntuziranye uwo nziranye nawe nzuko ateye ndugukora ariko ibyo tuvuga ko tutaziranye hano ni byo bisobanura ubu tiwe ugaragaye uwuriwe nuko kuri kw'Imana yo mwishuri urakoze gakwere. Okay, sa reka none se niba kubwiye gutyo ntago ari njye ubikora. Ndakumva ndakumva gakwere ndahari nuko nta kibazo. Ariko site play ushatse wavuga ngo pardon na ubundi ntago kuko ngututse naba mbaye nkabe ntacyo naba nkurushije. Okay. Urakoze sarambwe mugisha. Okay. Reka ari kuvuga. Wenda amufobye ari uko agutse ariko nago ari sawa. Okay, ni kuba bose yinyumvise nabi. Sinavuze ko agwaye, yinyumvise nabi. Imba ya cyo yagifashe n'amabare kuri cyo kuko nasinavuze ati abantu bafise sinavuze ko ari abantu bafise nuzenya amaranga mutima barakinwe kuvugwa. Niba bavuze abantu bafite amaranga mutima barakene kuronka inyishyu bakavugwa uravyumva icambe nambe no sha kuvuga ndavye ubwa mbere M23 ikiza yari fise nuze yo kuvuga ati ngo bako bagwanira ubwoko bako bashaka ubwoko no kuzana abahunze babazana indani sivyo. Iyo piyo isaye nkuko yatewe umugera nuzenya na nuzeye ujya mukuru wa AFC sinkunda kumushyira mu mutwe izina ryiwe mbe yitwa ndiga ba yari bisimwe oya bamwita nanga aje yaboneka yuko avuga ati iki kibazo cy'amoko muko murazana aragikubita hasi ubu basigaye bafise iyindi strategy bakora koresho rero muri Congo kuva na kera jina kure muri Congo sinavukiye muri Congo nabambe singo navukiye muri Congo nagiye muri Congo ndumwana mutonyi nkurira muri Congo mvayo muri Congo ndumugabo w'imyaka 20 n'indwi uravyumva niyo navuye muri Congo ko bimvise muri Congo ndavuga nko kumenga ndabizi nk'umukongomani kuko nabaye adopté par les congolais abakongomani bandeze barandira n'amashuri ibintu by'amoko nago byabaho ngo bitana ibiki n'ibiki gusa ikintu cyabaho nari inzira kuze mbona bavuga ati ule ni munyarwanda icyo kintu nicyo cyari kiriho rero ibintu bashaka kuzana bati amoko ibiki n'ibiki ugasanga n'u Rwanda nago nushaka kuvuga ati ngo twebwe ngo hari abanyarwanda bari muri Congo nibo bashaka bari gucungira umutekano ibyo bintu mushaka kuzana wapi ibyo si byo mureke ibintu byo kuzana amacakubiri ibiki n'ibiki.